Buri mwaka tariki ya gatanu Kamena isi yose yizihiza umunsi mpuzamahanga wo kurengera ibidukikije. U Rwanda narwo rwifatanije n'amahanga mu kwizihiza uyu munsi w'ibidukikije. Ku rwego rw'igihugu uyu munsi wizihirijwe mu murenge wa Gashenyi mu karere ka Gakenke mu ntara y'Amajyaruguru. Kuri uyu munsi I Gakenke ahakozwe umuganda wo kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima ku nkengero z'umugezi wa Base ku bufatanye bw'umushinga wo kubungabunga ibidukikije mu kiyaga cya Victoria icyiciro cya kabiri. Hanamuritswe ibikorwa mu Rwanda binagaragaza udushya mu kurengera ibidukikije no guhangana n'imihindagurikire y'ibihe. Dr. Vincent Biruta yibukije abanyarwanda gukomeza kubakira kuri gahunda nziza leta y'u Rwanda yashyizeho mu rwego rwo gufata neza umutungo kamere nko gukoresha neza ubutaka, amazi, ibishanga, imigezi n'ibiyaga ndetse no kurengera amashyamba cyane cyane ibiti bivangwa n'imyaka. Kuri uyu munsi twizihiza umunsi mpuzamahanga w'ibidukikije turasabwa gukomeza kubakira kuri gahunda nziza leta y'u Rwanda yashyizeho mu rwego rwo gufata neza umutungo kamere nko gukoresha neza ubutaka, amazi, ibishanga, imigezi n'ibiyaga ndetse no kongera amashyamba cyane cyane ibiti bivangwa n'imyaka. Ndasaba kandi ko ibikorwa by'icyumweru cy'ibidukikije dushoje uyu munsi bitahagararira aha, ahubwo tubikomeze no mu gihe kizaza bijye mu mikorere n'imigenzereze byacu bya buri munsi kandi bya buri wese. Minisitiri w'umutungo kamere Dr. Vincent Biruta yavuze kandi ko kwizihiza uwo munsi bigamije gushishikariza isi yose cyane cyane abafata ibyemezo kwitabira ibikorwa bigamije kurengera ibidukikije. Kuri uyu munsi kandi hahembwe abana bahize abandi mu mivugo, gushushanya, kuririmba ndetse n'ibindi bijyanye no kurengera ibidukikije. Umuyobozi mukuru wa Rema Engineer Colette Ruhamya yatangaje ko guhemba abana bituma bigisha bagenzi babo ndetse bagafasha n'ababyeyi babo ku bijyanye no kurengera ibidukikije. Aba ni abana bo mu mashuri amwe n'amwe akorera mu mirenge igera kuri itatu cyangwa ine yegereye Gishwati Mukura Park. Ni ahantu n'umushingano ukorera muri Rema ukorera, tukaba rero twarabifatanyije kugira ngo muri iki cyumweru tubonereho umwanya wo gukangurira abana bato gusobanukirwa kubungabunga ibidukikije icyo bivuze, kandi koko twizera ko iyo biciye aho ngaho message igera kuri benshi. Abo bana n'abana bato tuzi ko ejo n'ejo bundi ari bo bazaba abayobozi b'ejo, ari bo bazabafata ibyemezo, ariko tutirengagije yuko naho batuye baba bashobora kwigisha abana bagenzi babo ndetse bakaba banakwigisha ababyeyi babo. Umunsi mpuzamahanga wo kwita ku bidukikije wizihizwa buri mwaka tariki ya gatanu Kamena, ukaba warashyizweho n'umuryango w'abibumbye mu mwaka w'1972 mu rwego rwo gushishikariza abatuye isi yose kwita ku bidukikije no guhangana n'imihindagurikire y'ibihe.